reka dutekereze ko twese tumeze neza, n'uwaba atameze neza yihangane, ariko reka twibwire ko twese tumeze neza. Kuba Imana rero yongeye kutugirira neza muri aka kanya, ikaba iduhaye amahirwe yo kuba turamutse tukiri mu bahumeka. Ntabwo abantu bose bararanye gahunda nk'iyo natwe tugezemo uyu munsi, ntabwo ariko bayibonetsemo. Hari abantu benshi bari bafite ibyifuzo nk'ibyo natwe twari dufite, ariko uyu munsi ahaba hakaba hamaze kwibagirana. Nimureke twebwe rero uko twaba turi uko ariko kose, dushime Imana. Ngaho reka aho turi tuzamura ukuboko tubwire Imana ati shimwa Mana wakoze. Imana ihabwe icyubahiro. Tumaze iminsi tutari kumwe, ariko nta yindi mpamvu ku mitima tuba turi kumwe ni uko Farawo yongereye amatafari, umubare w'amatafari yarawongereye cyane, ndetse no kwitundira inganagano byiyongereyeho nabyo. Ariko ku mutima tuba turi hamwe, kandi ibintu biracyari bya bindi biracyari bibiri, kugwa ku rugamba cyangwa kurutsinda. Nongere no kunezererwa isabato cyane, no kunezererwa Imana kuba nongeye guhura n'abantu b'Imana, twese tugihumeka, twese tukiri bazima, twese nta urava ku kejo. Nubwo kuva ku kejo byo bitagaragarira amaso, umuntu ashobora kuva ku kejo akirimo, ariko igihe kikazagera akagaragara ko yavuye ku kejo mbere. Ariko kuba tukiri aha ngaha, ndizera yuko Imana ikidufashije kuba tukiri mu buntu bwayo. Izina ryayo nirihabwe icyubahiro. Muri uyu mwanya rero tugiye kuganira amagambo avuga ngo ubu busa ni bwoko ki. Iryo jambo muraryumvise, tugiye kuganira ngo ubu busa ni bwoko ki. Mbese abantu mwese uko muri aha ngaha, ubusa murabuzi? Nimumfungurire mikrofone. Director yamfungurira mikrofone, noneho nkabaza nk'abantu nka batatu, mbere y'uko tuganira ubu busa ni bwoko ki. Mbonye wikirije witwa Fredina, mumucane mikrofone atubwire. Fredina, turagira ngo tubaze ubusa uzi icyo ari cyo, natubwire. Umwanya ni uwa Fredina. Mbonye Haruna aravuze ngo ubusa ni bure, ariko bure ngira ngo ni Igiswahili, ariko mu Kinyarwanda ubusa ni iki? Ndi kubona bitoroshye, wenda hari microphone bazifunze, ariko tugiye kuganira. Microphone zirafunguye zose, abana ahubwo basubize. Irankunda Josiane, ngaho umwanya ni uwawe, tubwire ubusa ni iki? Mwaramutse. Ubusa ni ikintu kidahari. Ubusa ni ikintu kidahari. Arakoze, reka twakire n'uwundi. Ndi kubona ubusa ntagihari, ubusa ntagihari. Okay, tugiye kuganira rero ngo ubu busa ni bwoko ki. Benshi bari kuvuga ngo ubusa ni ikidahari, ariko tugiye kuganira ngo ubu busa ni bwoko ki. Ariko mbere y'uko twinjira mu busa ni bwoko cyane, turi kumwe n'abantu benshi, ngiye kubanza mbaza hano turi kumwe n'abaganga, arimo n'abavura mu bihugu bikomeye, ngiye kubanza mbaza ikibazo, barabanza bansobanurire ibintu baduteye biri kutugira nk'abasazi muri iyi minsi, ibintu baduteye mwa baganga mwe. Hano hari abaganga bavura muri Canada, hari abavura muri Amerika, mutubwire ibintu mwaduteye. Ibintu mwaduteye ni ibiki biri kuduhindura nk'abasazi muri iyi minsi? Icyo kintu ndi gushaka kubanza kukimenya, gituma abantu twabaye nk'abasazi. Ibintu mwaduteye mwaratuvuye, cyangwa hari ibindi bintu mwaduteye bitari umuti? Mbere y'uko twinjira muri iki cyigisho, ndabanza nganire n'abaganga. Ikibazo kiri mu bantu, kiri kuba ku bantu, ni ibiki mwaduteye nyirizina? Kuki mutadusobanurira nyirizina, mutubwire ni ibiki mwaduteye? Dushaka kubimenya ibintu mwaduteye, kuko twe twiteza baduteye urukingo, ariko dushaka kumenya. Ntabwo ibintu biri kutubaho ntabwo ari urukingo. Nimudusobanurire ni ibiki nyirizina, ubundi ni ibiki?
abaganga bari hano turababaza, nta nubwo ari ijwi ry'umuntu riri kubabaza, murabazwa n'ijwi ry'Imana. Umurimo Imana yabashinze ni ugukorana nayo kugira ngo mugaragaze ubwiza bw'Imana n'ubuntu bwayo binyuze mu gukorana nayo mukiza abantu. None ndagira ngo mbaze abaganga bari hano, abadokteri turi kumwe hano, mwaratuvuye cyangwa mwaratwishe? Nimutubwire, mutubwize ukuri, dupfe neza byibuze. Ni iki kibazo gihari? Mwaratuvuye? Mark address biragaragara ko rero mu minsi iri imbere ibisobanuro bishobora kuza kubana bikeye. Mbese mwaba mwibuka, nifuza guplayinga iyi video ntoya mo gatoya, tukabanza tukongera tukibukiranya. Hari igihe mba ndi kureba ibintu biri kubera mu isi nkumva njyewe ntabwo bisanzwe. Reka duse nk'abongera ikinyingo ziri gushyira mu bantu rero. Ari ubwo nshobora gusharinga hano, nshobora gusharinga video? Nshobora gusharingaho video hano? Yego. Gukoresha computer birashoboka. And I presenting gute? Urashyiraho, urongeraho agatabu kari empty. Nurangiza wishyire muri ako gatabu kongeye kuri Google Chrome. Muraba mushobora kuyibona? Yego, nurangiza okay, reka mbikwereke, reka sharing screen yanjye murebe. Urebe uko urabigenza. Okay, urabubinyereka natwe tube tuvuga. Abaganga hano harimo abaganga hano turi kumwe n'abantu bari hirya no hino, turifuza gusobanukirwa byibuze. Iyo umuntu apfuye azi uwamwishe biba ari byiza, ariko batubwire, kubera ko njye ndi kubona ibintu bidasobanutse ngo wenda hano hari abantu bafite telefone za make makeya. Maze iminsi ndeba ngiramo icyikango, telefone za make makeya, ari umuntu yayiformatinze hano aza kuyinkoreshaho mbere yuko nyicana banyaka MAC address. Nsanga bayisetinga nyine MAC address, ubundi zagiraga MAC address nyine bivuze MAC, bivuze ni Media Access Control, bivuze ngo nyine ni media, hari umuntu uri gukontrola nyine iyo address, iyo code, iyo code. None mu muntu naho ikibazo mu muntu ngo no mu muntu ngo harimo MAC address. Ibyo bintu rero numvise umuntu agira MAC address gute? Turasaba abaganga bari hano rero bazadufasha badusobanurira ibi bintu, batubwire n'ukuntu byagenze uko twebwe twagiye, dore ko batanadukingiye, dore ko tutanikingije ahubwo baradukingiye. Ubundi umurwayi arikingiza, ntabwo umurwayi bamukingira arikingiza, aragenda akavuga ati nshaka ko munkingira. None nta nubwo ari ukutuvura batuvuye, ahubwo ibintu biri kuba mu isi, ibintu biri kujya mbere, biragaragara yuko ari ibintu bidasanzwe. Ubwo rero abaganga turi kumwe hano byibuze badufashe batwibira ibanga, batubwire ukuntu umuntu agira media access control. Nimba umuntu nawe ashobora gukontrolwa nyine nka device, uko ufite telefone yawe, uko ufite computer yawe, uko ufite, hakaba hari nawe ubwawe muri wowe ukaba ufite MAC address. Iyo MAC address rero iragukorera iki? Ni uko ushobora kukurinkinga cyangwa kuguhuza wowe ubwawe ugahura na ya device yawe, ukaba uri gukorana na device yawe. Ese ibyo bintu biri kumvikana ra? Abantu turi kumwe hano, ibyo bintu muri kubyumva? Reka kuri tekinike dufashe turebe ko nshobora kubasharingaho iyi. Njyewe ari kumbwira ko nashoboye, I am not allowed to share the screen. Reba abanza urebe kuri ekara. Urongeraho agatabu hano. Nikamara kwiyongeraho uraterura video yawe uzuyirambikemo hano. Nabikoze rwose. Okay, nurangiza uraza hano kwa aka kantu. Ako njyewe bari kumbwira ko nari allowed kwa accessinga ku sharinga. Umwana uri gusakuza mufungire. Ko mbona zifunguye byaba kuba ufite ubwo bushobozi ra.
wenda washyiraho turn on their video tukareba ko hariya kuri setting ukajya kuri turn on their video. Oh yeah, birashoboka nibyo niko hari kibazo. All right, yeah, okay. Reka rero dukomeze tugushaka tu dusangire wende iyi video twongere tureho gato hariya mu Burayi no muri no muri muri Aziya turebe iki kintu cyavumbutse yo tumenye uko byaje. Noneho tu Duzi kitwa Mac Address. Yego, Mac Address. Iki nyingo ziri gushyira mu bandi rero ni Mac Address. Mac Ranyumvira? Twari tumaze kureba Mac Address. Ubundi ni Media Access Control. Ni access code ni code nyine igenzura ishinzwe kugenzura no kumonitoringa media ni ibintu by'ikoranabuhanga nyine ibi bintu bijyanye n'ikoranabuhanga. None ni gute umuntu nawe afite Mac Address? Ibyo bintu mubinyumvire namwe mubinsobanure neza mwabaganga mwe muri aha. Ni gute umuntu afite Mac Address? Umuntu ufite umubiri akagira inyama akagira amaraso, umuntu yagize Mac Address gute? Icyo kintu kuki abaganga batari kugisobanura? Abaganga kuki batari kugisobanura neza? Address cyangwa se media access control cyangwa se media access code ni code ibikoresho byose bya elektronike bigira. Ibifite ibimenyetso biri mu matsinda atandatu, hakaba harimo ibimenyetso biri bya hexadecimal bifasha igikoresho runaka gukomunikana n'ikindi. Iyi address iba ari imwe rukumbi kandi ntisubirwamo. Hari iz'amakasike, tablet, microwave ndetse n'abantu bafashe inkingo. Mu kwezi kwa karindwi n'ukwa munani nari mu bitaro bya El Escorial, mbona umwanya mwiza wo kwiga kuri iki kintu kandi nari ndi mu nyubako jyenyine ahantu hitaruye mu misozi. Muri iyo nyubako hari ibyumba 12 byo gusuzumiramo ariko nari jyenyine. Nari mfite telefone ya Huawei ni nshinwa, hapana Samsung zo muri Korea cyangwa se iPhone. Iyo ukonekise na application ya Bluetooth irakubona. Ikintu cyose gifite Bluetooth gishobora kwikonektaho. Nuko rero nakonekise Bluetooth yanjye ndaho mu cyumba cyo gusuzumiramo. Natangiye saa 9 z'amanywa, nari jyenyine, nta muntu wari kuri reception aho bakirira abantu. Nuko abarwayi batangiye kuza, umurwayi yahagera kode ikagaragara, hexadecimal imwe cyangwa se ebyiri ndetse rimwe na rimwe eshatu. Ndatangara ndamubaza ati se warikingije? Ati yego. Uruhe rukingo? Ati Jensen cyangwa se urundi urwo ari rwo rwose? Ndabyandika. Ndamubaza ni se hari telefone ufite? Ati yego ndayifite. Musaba ko yayizimyaho gatoya. Amaze kuyizimya kode imwe iragenda. Ni se hari abaguherekeje? Ati yego. Umugabo wanjye ari hasi. Yaba yarikingije se? Ati yego cyangwa hoya naje jyenyine. Nuko hakagaragara kode ebyiri cyangwa imwe. Icyo rero nabonye ni uko 86% by'abikingije bagaragazaga Mac Address. Byose narabyandikaga. Hey. 7 5 9 B D 0 0 4 3. Nuko iyo mibare ya 12 nkayandika. Wabaga atarikingije nta kode n'imwe yagaragazaga. 100% by'abatarikingije nta Mac Address bagaragazaga, ariko 86% by'abavugaga ko bikingije babaga bafite Mac Address. Kubera iki ari 86%? Nuko bishoboka ko bamuteye urutarimo ibisabwa byose, bityo ntizibashe gutanga Mac Address, cyangwa se kuko bamuteye urushinge rwarangije igihe, cyangwa se akaba nabeshya ko yikingije kandi wenda atarikingije. Ikibazo kimwe nagize ni iki: kuki Mac Address eshanu zitandukanye ziboneka mu gacupa kamwe ka ziriya nkingo, kandi ako gacupa kamwe karakoreshejwe mu gukingira abantu batanu? Ibyo bisobanuye ko Mac Address itari muri kariya gacupa, ahubwo harimo ikintu iyo gihuye na DNA y'umuntu kibyara Mac Address. Yeah. Hey, mwabyumvise noneho? Ibyo ngibyo do nimundebere. Wenda ese ko batari kutubwira mwabaganga mwe ko mutari kutubwira Mac Address? Telefone harimo telefone zitagira Mac Address. Abari kugura telefone cyashya muri iyi minsi uraza kureba harimo Mac Address. Ubundi telefone ama device asanzwe agira ikitwa IP address, ni amakode afunze mu buryo butatu: 2 2 2 ari 6.
ariko akaba afunze abiri uburyo butatu niyo yitwa IP address ariko muri izi telefoni nshyashya harimo MAC address kugira ngo uyifungure no kugira ngo ukore configuration yayo bisaba ko bagusaba MAC address kandi MAC address bagusaba ni iyihe rero nokuri ni ya MAC address ihura niyo umuntu none mu muntu hagezemo MAC address umuntu ni device rero bavandimwe murabibona ko turi mwisi bigoye cyane gutandukanya umuntu n'umudayimoni icyo kintu mu minsi iri imbere kiraza kuba kigoranye cyane ku buryo bitari buze kutwumva nanjye ngo kiraza kuba kiragoranye cyane ku buryo bitari buze kutworohera babandi rero bajya bambwira ngo wabivuze nabi ngo ntabwo badukinduye ngo uvuga ngo baradukingiye byarananiye mu izina rya Yesu ntabwo kuri ari ukudukingira urukingo ruravura ntabwo urukingo rushyiramo ese MAC address noneho control cyangwa se access control iriya umubare ukontrola iyo address iyo MAC address iyo code ni kangahe harya bibiliya n'ahantu handitse umubare muri bibiliya n'ahantu handitse ahantu ubwenge buri ahantu ubwenge buri n'ahantu habiri bibiliya yavuze ibya Yeshuwa gishya 13 umurongo wa 18 ufite ubwenge aba ari uwo mubare kuko ari umwana w'umuntu kandi umubare we ni 666 ibya Yeshuwa gishya 17 nawe hari ahantu bavuze ati aha ni wasaba ubwenge n'ubuhanga ni wakwiye ubwenge n'ubuhanga ni abami barindwi uwa munani yagombaga kuza ariko yagombaga kumara igihe gito uwo wa munani ni nde se uwo wa munani mwasomye ko ari nde uwa munani ni munsobanurire uku ni ugukingira ni ugukindura biriya bintu ni MAC address mu muntu ni bigira ingaruka ikomeye cyane muze kureba proteine mu maraso ntabwo bibaho mwabaganga mwe arakoze cyane uwa munani ni mpuzamadini arakoze none se kubera iki bibiliya ndaje mu gatondo ubwo ndi kugira ngo twinjire mu cyigisho cyacu cyitwa ubu busa ni bwoko ki ariko twabanje kugusangira amakuru yaho tunahagaze nibyo koko hari umurimo ariko umurimo ugomba gukorwa ni bwoko ki nibyo koko hari abasaru ngo ni igihe cy'isarura igihe cy'isarura isarura ry'isi riregereje Yesu aramagara abasaru hari umurimo ugomba gukorwa ariko umurimo ugomba gukorwa ni uwuhe murimo ugomba gukorwa kuko hari igihe ujya guhinga mu gitondo ugasanga nibyo wari warateye urabiranduye kubera ko utamenye igihe uri gukoreramo tubanze twumve neza isi turi no kugendamo umuntu ni uwuhe umudayimoni ni uwuhe tuzabimenya gute gutandukanya umuntu turi kumwe na computer turi kumwe n'umuntu cyangwa turi kumwe ibi bintu twageze mu gihe twebwe kubitandukanya bigiye kuba bikomeye cyane ngaho mwabaganga mwe nimudusobanure nabonye ngo bari gusaba imbabazi abadive bari gusaba imbabazi ngo kurw'uruhare ngo bagize nabonye abaganga ba Pfizer n'AstraZeneca bari gusaba imbabazi ngo kurw'uruhare bagize ariko uruhare biradukuramo MAC address icyo kibazo dufite mwabaganga mwe muri Canada mudusobanurire tugiye kujya tunaba umwanya mudusobanurire kudusaba imbabazi biradukuramo MAC umubare ngaho nimutubwire media access control ntabwo twese duhuje MAC address sibyo ntabwo tubihuje ariko se monitor code igenzurizo zose ni kangahe igenzurizo zose kuko hari indi code drive ikontrola izo zose izo MAC addresses zose iyo code zikontrola ni kangahe mudusobanurire code zigenzura izo zose ni kangahe uri kubona nk'iyo telefone yawe yagiyemo password hari baragenda bagashyiramo ka memory card kariho iriya control ya code igakuramo ya password washyizemo ukayibagirwa code ni kangahe igenzura izi code izi MAC addresses mwadushyizemo nimutubwire mudusobanurire ibintu hano bigiye gusubirwamo ntabwo spike protein na igibuze iyo mutera protein birumvikana mu maraso ntihabamo protein ntabwo batera protein mu maraso noneho nimuteyemo na protein ahubwo muteyemo spike protein umubare imibare ko code byatangiye byose twibukiranye uyu nguyu dushubije ndabona Jacques dushubije ni wa munani ni impuzamadini twibukiranye ibyo bijya kuba nyuma yaho bafunze insengero bavuga yuko ngo ikibazo ngo hari umurinda nkuba niki umuntu bamushyizeho umurinda nkuba ngaho nimba bataradu umurinda nkuba nawe umuntu agiye mu murinda nkuba uretse gato twumve reka nzangire indi video gato nongera kubasharinga twongere twibukiranye tubyumve neza uburyo ntabwo kuri ari ukudukingira baratubeshye
think? Is it a future you're ready for? Mbese niki mutekereza? Ahazaza murahiteguye? You may be surprised to learn. Mushobora gutangazwa no kwiga uburyo cy'ahazaza tutacyategereje ahubwo tuhari mu uyu munsi. Nyumvira nawe. Nyumvira? Nyumvira ngo ahazaza ngo ntabwo tukiyategereje ahubwo tuharimo. Umva. What do you think? Is it a future you're ready for? Mbese niki mutekereza? Ahazaza murahiteguye? You may be surprised to learn. Mushobora gutangazwa no kwiga uburyo cy'ahazaza tutacyategereje ahubwo tuhari mu uyu munsi. Buri kimwe mubonye muri iriya video ni ikoranabuhanga riri hano uyu munsi. Ubwenge bw'ubukorano bwafunguye uburyo bushake bwo kugenzura ibitekerezo bibera mu bwonko bitigeze bibaho mbere. Umva nawe aha si hariya muri nuze, si hariya muri World Economic Forum, mu nama hariya muri nuze. Ne ibitekerezo bibera hehera nubundi muda donc motherboard, reka tuvuge motherboard. Turi kubona iyi telefone cyangwa iyo device yawe kubiri gukora ifite ikitwa motherboard. Motherboard rero ni ibiteretseho inzira zose, ni wavuga nk'umutima wa mudasobwa. Donc nimba uwo mutima wa umuntu Imana yakoze, nimba umutima uri kugenzurwa, ibitekerezo ni umutima. Nimba umutima uri kugenzurwa ko ibi bintu njye sinzi nimba mushobora kubyumva. Wowe ngo utekereza byinshi ku bijyanye n'ubwenge bw'ubukorano mu myaka mike ishize. Twari hano Davos tubuvugaho kandi twamaze isaha yose tubivugaho, ariko dushaka kubuvugaho mu buryo butandukanye n'uko twabivuzeho, kuko ari bwo buri kuduhesha ubushobozi bwo guhindura ibitekerezo bibera mu bwonko. Nibyo utekereza nk'uko wiyumva, kandi byose bishingiye ku makuru, kandi amakuru niyo atanga uburyo bwo guhindura ibi bitekerezo ukoresheje ubwenge bw'ubukorano. Bushobora kujya butubwira ibintu birenga igihumbi bibera mu buzima bwawe bwa buri munsi. Wenda ntabwo ndi karikatirise, ariko bushobora kutubwira nimba wishimye, nimba unaniwe, nimba ushonje, nimba n'ibindi n'ibindi bibera mu bwonko bwawe, ariko wambaye akadivayisi gatoya k'ikoranabuhanga. Hari umwihariko uzajya umenyekana w'ibintu birenga igihumbi bibera mu bwonko bwawe hakoreshejwe EEG cyangwa se uburyo bwa elekitoronike cyangwa se AI. EEG, reka twumve EEG rero. EEG ni wa murinda nkuba nagarutseho njyewe, umurinda nkuba uvuye ku rusengero, umurinda nkuba ugeze ku EEG. Bivuze electrodes, electromagnetic pulse, electromagnetic. Do uri kubona nkuko ukubise umurabyo wa telefone uri gufata ifoto, ukurya umurabyo ugenda, nibyo ugenda mu byitwa ama EEG electrodes. Noneho rero mu muntu nawe uri kumva bavuze EEG, mu muntu nawe harimo ama EEG electrodes, nibyo bikora ya MAC address. Nk'uko ubona nyine uko inkuba iyo igiye gukubita ibanza gukora umurabyo, abanza umurabyo noneho inkuba ikaza gukubita nyuma. Birya ikora rero nibyo byitwa magnetic force, imbaraga nyine zinuza utamenya uko ziba zimeze nyine zikurura, ariko zisa nkaho zibanza gukorana nyine ku buryo ku masinga. Nicyo cyitwa umurinda nkuba. Iyo bigeze ku iyo bigeze mu mashanyarazi ho bishobora guteza impanuka y'amashanyarazi. None ngaho nimumbwire, mu muntu hagezemo umurinda nkuba gute? Hari abafite ubu murinda nkuba umwe, hari abafite imirinda nkuba ibiri, hari abo bake. Ngaho nimba mujya mu muntu hagezemo umurinda nkuba electrode. Dukeneye rero kongera tugasubiramo neza, ariko aba baganga dukeneye kwicarana nabo byibuze bakatubwiza ukuri, bakadusobanurira nimba uba ari ubuvuzi baduhaye cyangwa se nimba ari ibindi bintu baduhaye. Byibuze umuntu akamenya uko ibintu abyifatamo, ariko twebwe turashaka kubamenyesha yuko aba baganga ntabwo batuvuye, aba baganga baratwishe. Ntabwo mu muntu hajyamo umurinda nkuba, Ese baga mwa baganga mwe ko mutari kutubwira umubare muri kuduhera abana, umwana akivuka muhitamo umubare, akivuka muhitamo umuhumu, nuwe mubare muri kuduhera abana? Nuwe mubare abana bacu muri kubaha? Yesu ataba abazaba batwite nabonsa, hehe, subwo icyo gihe ni ryarira? Ndagira ngo mbaze icyo gihe ni ryari? Umwana ari kuvuka afite umubare, nuwe mubare mbese? Bibiliya yavuze ahantu habiri gusa hakwiriye ubwenge, ni ahantu hitwa ku mwami wa munani n'ahantu hitwa ku mubare. None mwa baganga mwe ko mutari kudusobanurira? Umwana muri kumuhe irangamuntu umubare, konteri ni umubare, ibintu byose ni umubare,
na telefone isigaye none irimo cyagira cyitwa biometric isigaye irimo application ubwayo yitwa biometric ukora mu byikora nabonye nazo noneho baba bari kuzisora bazikizemo abari kugura telefone za nouveau model muze kujya mureba birasetinze rwose birimo nuwe mubare ni mudusobanuye mwabaganga mwe mbese uyu mubare ni kangahe abana bacu mubare mwabahaye ni kangahe ko mutari kutubwira umubare twe mwaduhaye ni kangahe mbese ugenzurwa nandi uwo mubare kugira ngo mudusobanure neza uyu mubare ni bwoko ki uyu mubare mwaduhaye konteri ni umubare perime ni umubare pasiporo ni umubare ese pase ni umubare irangamuntu ni umubare ufite ubwenge ngo abari umubare ni uwuhe mubare muri kutubwira hano ngo EEG ubu bwenge buri gukoreshwa mu reka duhagararira ahangaha nifuzaga kubanza kuvugana n'abaganga kubera ko mwabaganga nzi neza ahantu tugiye gukandagira nzi neza icyo mugiye gukora kandi uzi ubwenge akure mu kuboko kwe muri ibi bintu nta murimo w'ubuganga ugihari biranditswe ngo abaganga bazakora umurimo w'akataraboneka ntabwo umurimo wanyu w'akataraboneka urarangira umuntu wese utifuza gukoreshwa umurimo w'akataraboneka ubundi si uw'imana mwayimariye iki mwagize ngo kureka gukora umurimo w'akataraboneka ni ukugenda ukajya kwihisha ko ari ukugaragaza ukuri ko ari bwo busohotse muri Babuloni by'ukuri uwiteka atugirire neza kandi uwiteka adutabare mu izina rya Yesu rero reka dutangire amagambo yacu ubu busa ni bwoko ki ariko ndifuza kubanza kuririmba indirimbo imwe wenda tukaza guhita dukomeza nazindutse mu museke wa kare nitegura urugendo ndatambira ndakomeza mfata urugendo n'umutwaro ku bitugu merubonse abiwacu maramaje nimurabeho mubeho kumana murabeho mubeho kumana murabeho nagiye banseka bamvugiriza induru mu musazi abanjye bararira barataka baringinga bati niki gituma udusiga cyatumure ku munezero w'isi ukiyahuriye utaziyo ko mpfukama twigenda niruka nkukiza amagara ye kuko umurwa uzarimburwa n'umuriro nuko ngenda niruka nkukiza amagara ye kuko umurwa uzarimburwa n'umuriro bugingo we bugingo we Yesu mutanga bugingo nyiriri mbabazi bugingo we bugingo we Yesu mutanga bugingo nyiriri mbabazi urugendo rurerure bingana n'iminsi yose nzabaho inzira ifunganye yo kwiyanga no gusiga byose iyo ukuri n'ubugingo kandi umwami wayo acoboza abagenzi akabuzuza umwuka we nifuza kuzemerwa mu irembo rirasukirwamo n'umucyo ubwo nzaba nserutse nzaba ndangije urugendo urugendo rurerure bingana n'iminsi yose nzabaho inzira ifunganye yo kwiyanga no gusiga byose iyo ukuri n'ubugingo kandi umwami wayo acoboza abagenzi akabuzuza umwuka we nifuza kuzemerwa mu irembo rirasukirwamo n'umucyo ubwo nzaba nserutse nzaba ndangije urugendo bugingo we bugingo we Yesu mutanga bugingo nyiriri mbabazi bugingo we bugingo we
Yesu mutanga bugingo nyirimbabazi bugingo we bugingo we Yesu mutanga bugingo nyirimbabazi Kambasabe aho muri mwicishe bugufi abo bishobokera dupfukamye dusenga Imana Sinzi nimba turi kumvikana ndavuze ni aho muri abo bishobokera dupfukamye ni mureke dusenga Imana Amen Uwera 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 Imana data wa twese ese umwami wacu Yesu Kristo turagushimye cyane muri uyu mwanya izina ryawe nirihabwa icyubahiro turagushimira ku ijwi ryawe rigikomeza kuturarika kugira ngo tuze tujye inama ubwo kitwemerera ko tuza tukajya inama nawe turagusabye kugira ngo ucishe imitima yacu bugufi kugira ngo twumvire inama zigukomokaho tubigusabye mu izina ryera rya Yesu amena reka rero tuganira amagambo yacu turabura iminota 40 turayikoresha neza amagambo yacu ari kuboneka mu gitabo cy'itangiriro igice cya kabiri tuganira amagambo avuga ngo ubu busa ni bwoko ki mubumbure bibiliya zanyu ndashaka kubaza mbese umuntu wese afite bibiliya ye hano Njye nkunda kuganira n'abantu bafite bibiliya zabo mu ntoki zabo umuntu wese ndamwinginze nabumbure bibiliya ye noneho tujyane nuko rero itangiriro igice cya kabiri Imana ishyira Adamu muri Edeni tuganira amagambo avuga ngo ubu busa ni bwoko ki Imana ishyira Adamu muri Edeni uku niko kuremwa kw'ijuru n'isi ubwo byaremwaga Ku munsi uwiteka Imana yaremeye mu isi n'ijuru kandi akatsi kose ko ku gasozi kari kataraba ku isi n'ikimera cyose cyo mu gasozi cyari kitararuka kuko uwiteka Imana yari tarabuye imvura ku isi kandi nta muntu wariho wo guhinga ubutaka ariko igihu cyavaga mu isi kigatosa ubutaka bwose uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi imuhumekeramo imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo umuntu ahinduka ubugingo buzima uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba iyishyiramo umuntu yaremye uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi imezamo n'igiti cy'ubwenge umenyesha icyiza n'ikibi ibi biti n'ibingaho uko mubyumvise Ngaho nimunsubize ibi biti tubonye nibingahe Komudasubiza tugeze ku murongo wa 8 Uwiteka Imana ikeba ingobyi muri Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba ishyiramo umuntu yaremye Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa aho murabyumva igiti cyose cyera imbuto ziribwa kirimo hano kabiri imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi wabyumvise imezamo gatatu imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi hehe noneho rero tubyumve neza twumva hano ikibazo kigiye kuva muri ibi biti bitatu hari igiti kimwe kigiye guteza ibibazo imana yashyizemo hano iki giti kikaba kigiye gukurura kabutindi kandi aho ikibazo cyatangiriye Niwe ikibazo kigomba gusoreza ni ku giti kimwe tugiye kubona nicyo giti kigomba kurangiza abantu kigomba kurangiza abantu ubusabaganga ko twababajije hashubije bangahe hashubije bangahe turabaha umwanya ufite ikintu yavuga avuga ati turajya tumuha umwanya abisobanure mu byo yize abajya badusobanura mu byo bize mu biti bitatu biremwe igiti cyose cyera imbuto ziribwa kirimo hano Mbega umuntu we mbega umuntu unezerewe ibintu mbega ibintu byiza hawe kabiri igiti cy'ubugingo kirimo gatatu igiti cy'ubwenge kirimo
ariko umva hano ka butindi giye kuva rero tugeze ku murongo wa 10 mbese namwe niho muri itangiriro igice cya kabiri tugeze ku murongo wa 10 umugezi uturuka muri Edeni unetesha iyo ngobyi uwo mugezi uvamo uwo mugezi uvamo wigabanya mine umve umwe witwa Pishoni ari ubwo se igihugu cyose kihavira kirimiza habo kandi zahabu yo muri icyo gihugu ni nziza iyo niho hari ubushishi buva mu giti cyitwa budora namabuye yitwa Shohamu undi witwa Gihoni ari ubwo se igihugu cyose kikushi undi witwa Hikederu niwo uci imbere y'igihugu cyitwa Ashuri uwa kane witwa Ufrate uwiteka Imana ajyana wa muntu nuko imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo wumvise umurimo w'umuntu ku isi wumva umurimo Imana ihaye umuntu ni umurongo wa kangahe turiho mw'abantu umwe umurongo wa 15 uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi iyi ngobyi imushyizemo irimo ibintu bitatu icya mbere kiri ku murongo wa 9 Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa cyo ni ikintu cya mbere Imana yohereje umuntu muri iyi ngobyi ariko harimo ibintu bitatu icya kabiri igiti cy'ubugingo icya gatatu ni igiti kimenyesha ubwenge igiti cy'ubwenge Imana ngaho iragera avuga ati are ngaho genda ujye muri iriya ngobyi iremo umuntu murongo tugaruke ku murongo wa 15 iyo uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo umva umurimo w'umuntu ayirinde ni ibintu bibira hawe wano wasanga ari abantu nabonye akajagari kateye k'iyi minsi k'iki gihe dusohoyemo giteye umwaku ngo tuzajya mu cyaro ngo muri dimanche ngo itorero ngo ry'Imana ngo ni ibintu nk'ibyo nyine ibintu utabona ahantu bishingiye umuntu akaba nana atazi no gukubita isuka ataratangira no gukubita isuka mu butaka yarangiza ngo iritorero ngo ukumva ari kuburana ibintu nk'ibyo Imana yaramuhaye umurimo nuko reka twiyegerere imbere uwiteka Imana ijya umurongo wa 15 uwiteka Imana ijyana wa muntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Edeni ngo ahingire ibirimo ayirinde uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka 17 ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa nta n'amagambo menshi iki giti cyo cy'ubwenge iki giti kimeze nk'ikirosi umuyapanya umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa kandi Imana niyo igishyize muri Edeni izi ko kukiryaho ugupfa wahita upfa Imana niyo icyashyize irabizi mu mabwiriza ihaye umuntu ngaho namwe nimunsobanurire uyu muntu ubu Imana ntabwo imuhemukiye iyisigamwe ibiti bibiri iki giti kiriho kimenyekanisha ubwenge kureba aricyo kigiye guteza ibibazo ubu Imana nimuhemukiye nisa nk'imuhimye nimunsubize ubu nimukoreye ubugome muracecetse reka twikomereze katwikomereze urakomeza udevelop icyo gisubizo cyawe Imana irema Eva nuko rero 18 niho tugeze kandi uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye niwumva reka muremere umufasha ugize gute umukwiriye hano abantu mwabonye abafasha babakwiriye mushima Imana ariko hari n'ababonye abafasha batabakwiriye reka muremere umufasha umukwiriye abo barabihaye ntabwo bamuhawe n'Uwiteka kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo umugore mwiza umuntu amuhabwa n'Uwiteka ariko reka aho ngaho tutatinda tuzabihe igihe cyabyo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye 19 Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose
n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose ibizanira uwo muntu ngo imenye uko abyita kandi uko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo abari ryo zina abari ryo riba izina ryacyo. Uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa zo mu ishyamba zose, ariko umufasha umukwiriye yaratagira ate twese yarataraboneka. Abyumvise? Ibintu byose ni okay. N'amabwiriza rwose ari yarayakiriye. Ni ibiti bitatu bihinzemo hariya. Icyaga kabiri cyaremwe igiti kirimo bwa gatatu nicyo kiriho ka butindi. Iki giti nicyo kiriho ikintu cyitwa umudendezo w'umutima nama ndaje turageraho neza. Iki giti nicyo cyo kureba ko Imana mwijuru hari inama yahabereye inama y'agakiza, ariko iburamo umuntu Satani arahabura uwitwaga Lusoferi, umukeri watwikiraga warabagiranaga cyane ntabwo yahabonetse, aza kugirana ikibazo n'Imana muri ya nama. Inama yigaga kure mu muntu avuga ati uyu muntu nanjye ubwo ibye namwe mubisibe, ntabwo uyu muntu nanjye ntabwo bizakunda ubwo ngubwo uyu muntu reka kubw'ibyo rero Imana wowe ukoresha n'igitugu, dore yemeza abamarayika ko Imana ari inyagitugu. Imana nayo wa muntu iremye ishaka kumugaragarizaho ko atari inyagitugu. Muri Edeni hiti hashyira ikintu kizagaragaza yuko Imana atari inyagitugu, ko Imana ihereza umuntu umudendezo wo kwihitiramo agahitamo Imana cyangwa agahitamo urupfu. Ngiki kiri cya giti cy'ubwenge. Wabyumvise neza? Ni cya giti Imana ihaye umudendezo ati byose ndabikweretse, ariko hari urupfu, wowe ubimenye ufite umudendezo wo guhitamo ubugingo ugapfa. Niko byanditswe mu gutegeka kwa kabiri igice cya 30 umurongo wa 19 ngo uyu munsi nanze mu ijuru w'umuhamya bazabashinja ko nkize ubugingo n'urupfu imbere yawe, ni uguhitemo neza ubone kubaho uhitemo urupfu nuko nyine birangire. Ariko Imana ishyiramo igiti kigaragariza Satani yuko Imana itanga umudendezo wo guhitamo, kandi ko umudendezo wo guhitamo na Satani yawuhawe n'abamarayika yamanukanye kimwe cya gatatu abona bo barawuhawe n'umuntu wa none nyuma na nyuma. Kugira ngo abariho dusoreza turebe umuntu wa nyuma na nyuma umudendezo wo guhitamo agomba kuwukoresha ate. Nuko numva nanjye ngo murajya mwihangana ahantu nk'aho ngaho, ndi kuvuga ngo umudendezo wo guhitamo ngo agomba yawukoresheje ate cyangwa ari kuwukoresha ate. Nuko umufasha umukwiriye yarataraboneka. 21 Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura, arasinzira imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu. Aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye nakara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko akuyakuwe mu mugabo. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe, kandi uwo mugore uwo mugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Ariko icyo kintu muracyumvise? Iki kintu muri kucyumva? Reka turebe, mbabajije abagore n'abagabo bari kumwe hano abajya bambara ubusa ntibakorwe n'isoni, ariko ntabwo nkibabajije, ahubwo turi kuganira amagambo avuga ngo ubu busa ni bwoko ki. Ubu busa bari bambaye ntibakorwe n'isoni. Ngaho reka mbaze mikrofoni, reka turebe ko zicanye, nibarize umuntu akabazo k'amatsiko. Reka nge yego ngaho ntihagire udusubiza. Mbese ari umugore ari n'umugabo uwavuye mu wundi ninde wasubiza icyo kibazo? Avandimwe, ninde wasubiza ikibazo? Umugore yavuye mu mugabo. Mwese ndabona ariko muri gusubiza. Umugore yavuye
Umugabo, rezinya mikrofone, mukesha imana rashe, ngaho umwanya nuwawe. Ari umugore ari n'umugabo wavuye mu wundi ninde. Umugore yavuye mu mugabo. Gahore. Aha, reka ni minota ndi kubona iri kunjyana, ndi kubona ravu marike. Reka nkomeze wenda turaza gushaka umwanya wabyo neza twitonze. Umva rero. Ku murongo wa 25 niho tugeze, turabura iminota 30. Kandi uwo mugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Abari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni ninde nande? Nikwe, ndagira ngo mbaze. Kandi uwo mugabo n'umugore we bombi bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Dore ngo Adamu na Eva, dore umugabo n'umugore kubona ngo none se ndagira ngo mbaze, umugabo wese n'umugore iyo bambaye ubusa koko ntabwo bakorwa n'isoni? Reka dusome neza, reba ukuntu byanditswe hariya. Aranditswe ngo kandi uwo mugabo n'umugore we, ririya jambo we kiriya cyuzuzo na kiriya cyungo nicyo nshaka ko wumva. Kandi uwo mugabo n'umugore we, iki nicyo tuvuga n'umugore we, turi kuvuga umugore we. Iki nicyo dushaka gutindaho. Ubu busa ni bwoko ki bari bambaye? Mbese Imana ibarema yari yabambitse? Urakoze cyane. Wa mahoro Odette aravuze ati bari bambaye ubwiza bw'Imana. Urakoze cyane. None se kuki batubwiye ngo bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni? Bibiliya iravuze ngo bari bambaye ubusa. Twebwe turi kuganira amagambo avuga ngo ubu busa ni bwoko ki? Yari yambitswe ubwiza bwayo. Ntabwo tuhasomye bari bambaye, turasomye ngo bari bambaye ubusa, wende bwo naho turi wagere simbizi, ariko bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Ubusa bwo bari babwambaye, kuba ubusa bari babwambaye, ubusa bwo bari babwambaye, nta n'ikintu wanarenzaho. Bari babwambaye, ariko ikintu cyabaga nuko batakorwaga n'isoni. Ubu busa bari bambaye ni bwoko ki rero? Ni ku kibazo cyanjye n'umutwe w'icyigisho cyacu ubaza. Nuko reka dukomeze twisomere Reka dukomeze. Inzoka yoshya Eva. Turasomye ngo inzoka ngo yoheje nde? Inzoka yoheje Eva. Harya ndagira ngo mbaze ikibazo. Mu bantu bahawe amabwiriza yahawe abantu bangahe? Amategeko n'amabwiriza yuko bagomba kurinda ingobyi yahawe abantu bangahe? Amabwiriza biragaragara ko yahawe umuntu umwe, yahawe Adamu. Ariko ngo inzoka yoheje nde? Maze rero nitugira amahirwe tukabona umwanya, tuzashaka turebe uruhare rw'umugore mu ntambara iheruka. Ikintu abagore bagomba gukora, nakumva nanjye, ikintu abagore bari gukora ndagira ngo mbabwire ko abagore nibo bagomba kuzanira isi ka butindi. Uko byatangiye isi abagore nibo bayizaniye ka butindi no ku musozo wayo. Abagore, nizere ko muri kumvira kandi kuri Bibiliya. Noneho abantu ba mbere na mbere na mbere banditswe, umwana w'intama ari ku musozi ari kumwe. Ihangane, interineti yanjye ndi kubona igize ikibazo. Muri kumva? Okay. Interineti yanjye yari igiye. Nari mvuze ni nitubona umwanya tuzashaka, nitubona amahirwe tuzashaka uko twiga uruhare rw'abagore muri iyi ntambara iheruka.
ukuntu abagore bagiye kongera kurangiza ibintu ariko nako barimo barangiza ibintu none inzoka nayo iragiye amabwiriza ziko yahawe Adamu yahawe umugabo iragiye ishakira icyanzu mu mugore umva ko igiye kubigenza rero nuko inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye ibaza umugore iti ngo ibajije nde haba mu buryo bw'umubiri haba mu buryo bw'umwuka uwo mugore agomba gukora akantu umugore reka twikomereze ibaza umugore iti ni ukuri koko Imana yaravuze iti muzarye ku giti cyose cyo muri ingobyi ngo ni muzarye ku giti cyose cyo muri ingobyi umve ariko ubundi ngo bababwira ngo ikingo nicyo kimenyetso cy'inyamaswa uwo si umugore inzoka ikigo yabajije n'ubundi igomba kubaza harya byanditswe gute byanditswe harya ngo Imana yarababwiye ngo umuntu ngo nashyirwa ngo ikimenyetso ngo mu ruhanga cyangwa mu kiganza ni ubutumwa bwahawe Adamu ni ubutumwa bwahawe umugore w'uyu munsi nibwo bugore nibwo butumwa bugomba guhabwa n'ubundi abantu bo muri iki gihe dusohoyemo ubwo butumwa nibwo dufite umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo reka nze turahagera tunasoza uwo mugore arayisubiza ati imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo nizi Imana yatubwiye ko yatubwiye iti ntimuzazirye ntimuzazikoreho mutazapfa umva none andi mabwiriza ntimuzazirye kabiri ntimuzakoreho mutazapfa no gukoraho santushe ntimuzazirye ntimuzakoreho mutazapfa gukoraho gusa uyu mugore aya mabwiriza yayakuye hehe niko uyu mugore aya mabwiriza ko azanya andi mabwiriza avuga ngo ntituzakoreho aya mabwiriza yakuye hehe umurongo wa kane iyo nzoka ibwira umugore iti gupfa ntimuzapfa kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'Imana mukamenya icyiza n'ikibi umva Imana yavuze ngo gupfa muzapfa none umva inzoka yavuze ngo gupfa ntimuzapfa ni ikihe giti rero uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari iki gikundiro kandi ko ari icyo kwivuriza kumenyesha umuntu ubwenge umva ye umva kumenyesha ubwenge harya hano twari tubonye ngo ukira hariyo ngo twari tubonye ngo ubwenge ngo ni ubwenge ngo bumeze gute iko aha hantu twari tubonye ngo umva nawe murajya kubyireberayo hariya biriyo mugende mubyirebere byose mwongere musubize ubwenge nyuma mwumve ngo ni uburyo bwo kumenya ikemwe ariko biriya bintu mwa mubyumva umva inzoka umva ikiganiro nk'icyabere muri Edeni umva ikiganiro ni uburyo bwo kumenya ikiganiro nk'icyabere muri Edeni ngo ni uko uwo mugore umurongo wa gatandatu igice cya gatatu uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari iby'igikundiro kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge asoroma ku mbuto zacyo arazijya ahaho n'umugabo we umva kabutindi wari kumwe nawe arazirya amaso yabo bombi arahweza bamenya yuko bambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini biremera ibicocero ngaho rero bamenya yuko bambaye ubusa babibwiwe nande mw'abantu mwe hey ngaho rero ubu busa butagaragaye batararya none umva hariya batangiye batubwira ngo abadive ngo batuye ngo basabye imbabazi ngo no muri Aziya ngo batuye ngo AstraZeneca yatuye ibya yatuye ko yakingi ngo ko yashyizeho bibiriya bintu by'imirinda nkuba abantu none ni mundebere namwe ntabwo ururi ari urukingo ni umurinda nkuba
biya bintu byarananiye muvuga ngo ngo ninge mvuga ngo ngo nurukingo ntabyo nzavuga byarananiye ntabyo navuga ntabyo na biya se nurukingo gute kuriya umurinda nkuba muba umurinda nkubuvuye ku rusengero ugeze noneho mu rusengero bibiliya nivuga ngo umenye ko imibiri yanyu ari insengero none numva inzoka hariya kuntu umugore ngo kuntu abyumvise uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari iki gikundiro kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge asoro ngo nicyo kumenyesha umuntu ubwenge asoroma ku mbuto zacyo arazirya ahaho n'umugore we wari kumwe nawe arazirya amaso yabo bombi araheza bamenya yuko bambaye ubusa ngaho nimumbwire ubu busa ni bwoko ki ni kubaza ubu busa bambaye ni bwoko ki ko mbere bari bambaye ubusa si bwa bundi bari bambaye minota irangiranye reka dukomeze umurongo wa munani imana iha n'inzoka na adamu na eva twegere hepfo bageze mu tugeze mu mwanya wo guhana muri kubyumva tugeze mu mwanya wo guhana ubu umwanya ni ukuvuga ngo umwanya w'ibintu byo gushyikirana warangiye Imana ihana inzoka na Adamu na Eva bumva imirindi ngaho nyumvira nawe bumva imirindi y'Uwiteka igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana ngo barihishe noneho kunyumvira mbere baganiriye bihisha umurongo wa cumi umurongo wa cyenda Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe imuhamagaye ikoresheje ikiyemwe ikoresheje telefone ndagira ngo mbaze umugore w'uyu munsi ari kuvuga ko Imana yakoresheje telefone ihamagara yakoresheje ikihamagara Adamu yakoresheje ikihamagara Aburahamu Imana ikoresha nkuko yari isanzwe ikominikana nabo ihamagara uwo mugore nihamagara Adamu Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti Imana nayo uri guhata ibibazo ntabwo Imana iri guhata ibibazo umugore ahubwo iri guhata ibibazo umugabo kuko niwe yahaye amabwiriza umva rero wa mugabo we uri hehe kibazo cya mbere uri hehe ubundi uri hehe ko nakubona uri hehe niko se ko uri hehe umva igisubizo arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ninyishwa n'uko nambaye ubusa ndihisha ngo guki ngo wihishe none se wumvise imirindi ninde ukumeneye ibanga ubundi ko nari gukubona bite byawe uriye ko nakubona ko nakubona bite amakuru rega numvise imirindi ninyishwa n'uko nambaye ubusa ndangije ndatinya mpita ninya ariko icyantinyishije nta kindi ni uko nari nambaye ubusa none si iryo banga ninde wari kumeneye iryo banga warimenewe nande ninde muntu ukumeneye iryo banga ko muri edeni muri babiri ninde wakumeneye iryo banga ko wambaye ubusa ubundi Adamu bite byawe wakubwira Adamu w'uyu munsi uburyo ari kwihisha Imana muri korali wakubwira Adamu w'uyu munsi uburyo ari kwihisha uburyo Adamu w'uyu munsi ari kwihisha Imana mu bushefu bwide wakubwira Adamu w'uyu munsi uburyo ari kwihisha Imana mu itsinda nimba tutawumva umurongo wa cumi n'umwe arayisubiza iti iramusubiza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho umva igiti cyambitse umugabo ubusa iki giti kirambika abantu umva nanjye iki giti kimaze kwambika ubusa abantu benshi iki giti cy'Imana ipimiraho ko abantu nibagera mu ijuru batazayisuzugura iki giti cyambitse ubusa benshi cyambitse ubusa benshi iki giti ndagira ngo mbabwire ngo iki giti kiraza kuduhemuza ntukore uwo mugabo arayisubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze icyo ni iki uwo mugore arayisubiza ati inzoka yancukashutse ndazirya Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ariko ibintu hano byagize byabacanze hariya reka hano tunahave ibintu hano bi kuko biragaragara yuko byamaze kubacanga abantu bari aha ngaha
nta gisubizo kizima mbere bajyaga baganira none umva ibyari inama muri Edeni byahindutse isoko ibyari inama umva ibyari inama byabaye isoko hariya reka wumve mu gice cya 14 cy'ibyahishuwe turihuta turebe inama y'uyu munsi nayo kuntu yabaye isoko ni igihe twebwe turabizi ko tugeze mu gihe irondo ryamaze kwivanga n'abajura turi mu gihe bidukomereye cyane nicyo kibazo natangiye mbaza abaganga buriya rero akari mu nda y'ingoma kamenywa n'abiru cyangwa se nyirayo niko abantu bamenya akari mu nda y'ingoma ariko aba baganga nibo bagomba kuba babizi nimba batabizi subwo byamenya nde bari kubaza ngo iraba umuntu arabazwa bite ntabwo wariye kuri cya giti nakubujije umurongo wa 9 marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza uyu nguyu naho yateka ibuye rigashya uyu nguyu naho yarira fanta cyangwa akarira ji cyangwa akarira ibindi bintu biryoshye uyu nguyu niwe uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguye idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo kandi azabazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama uyu nawe umunsi yakiriyeho no gupfa zapfa ni ibintu bingahe ni ibintu bibiri icya mbere impuzamadini icya kabiri uburoma icya gatatu ni ugushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga cyangwa ku kiganza ni dimanche bazagushyira mu ruhanga cyangwa ku kiganza ariko iyi dimanche abantu birirwa baguguzaho iyi dimanche abantu bahora bagigira ibyari inama bikaba byabaye isoko buriya Adamu yihakanye hari dimanche yatangajwe niko mw'abantu umwe nimunsobanurire Adamu yihaka Adamu arinze niyo yihakana ati atereka numvise n'indi byo bintu wabikubwiye ko wambaye ubusa ni tsobanu rubunda Adamu ubwo busa ko ejo navuganye nawe kutavuze ko wambaye ubusa ubusa utari wambaye ejo ukaba wabwambaye none ninde mundi muntu mwavuganye ukaza guhitumenya kwambaye ubusa byakugendekeye gute iryo banga ninde wari kwibiye byaciye kuri televiziyo Adamu tsobanurira wenda twebwe mu gihe cyacu amatangazo turabiza hanyura ni kuri televiziyo mutaza kugira ngo wenda ciye inka amabere ariko ni iki cyakubwiye Adamu nsobanurira mfasha unsobanurire ni iki kibazo ubundi ufite kiri gutuma udasubiza uri gusubiza ibintu ntakubajije mbese ubundi ni wariye kuri cya giti yemwe iki nicyo kibazo kiri kubazwa umuntu uyu munsi ibyahishe igice cya gatatu dushaka hano duhinira ndi kubona igihe cyihuta kurusha impaya maguru reka tunyarukane nacyo natwe ndabona hasigaye iminota reka tunyaruke ibyahishe igice cya gatatu umurongo wa 14 ngiye kwihuta cyane ndi kubona uko nari nateguye kubivuga atari ko biri bugenda ariko ngiye kubinyarutsa cyane kugira ngo tubyumve neza wandikire marayika w'itoro ry'Laodikiya uwiyita mene umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri inkomoko y'iby'Imana yaremye wumve inkomoko y'iby'Imana yagize ute umva hano ibintu biri gukomoka hahandi tuvuye y'iby'Imana yaremye aravuga aya magambo ati uyu ni inkomoko niwe uvuze aya magambo nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire yaba ari ukonje cyangwa ari ubize nuko rero kuko urakaza uyazi udakonje ntubire ngiye kukuruka kuko uvuga uti ndi umukire umva ikibazo agiranye n'abantu umva rero ikibazo cyawe uravuga uti ndi umukire icya kabiri ndatunze icya gatatu ndatunganiwe icya kane nta nicyo nyenye are umva njyewe wapimu ibyo mujye mubijyana hirya ndatunze ndatunganiwe ndi umukire ntacyo nyenye egerayo bya hirya iriya mbisa kuko umurongo kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze ndatunganiwe ntacyo nyenye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa umva noneho reka da uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene uri n'impumyi ndetse wambaye ubusa ubu busa ni bwoko ki ubusa bwongeye kugaragara niko
ndagira ngo mbaze mwabantu ubusa buronge buragaragaye bugaragaye kuri bande bugaragaye ku badivantiste umunsi wa karindwi nitwe ikibazo cyongeye kugarukana kandi abadivantiste umunsi wa karindwi nitwe twahawe inama y'ibyahisho gice cya 14 umurongo wa 9 ubutumwa bwa Marika wa gatatu butwambitse ubusa ubusa rero birangiye tubwambaye singibi dore rero umurongo wa 18 dore rero akantu keza ngiye kugukorera dore ndakugira inama ariko se ugiye kugirwa inama uyu muntu ugiye kugirwa inama iyi nama ari buyumbe dore ndakugira inama umva inama twagiye mu nama dore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara wumvise kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke isoni z'ubwambure bwawe isoni isoni mwese uko muri muri riteraniro murambaye muba munambaye n'imyenda myiza ariko ikibazo kiri kuvugwa ko mwambaye ubusa wumvise dosiye mwambaye ubusa dore rero inama ikivuga dore inama ikivuga dore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi kandi ungureho imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke wumve rero aba bantu iki kibwirizwa Yesu yabwirije yakibwirije mu mujyi wa Ziyanoya ariko abwiriza mu ahantu mu mujyi witwa Laodokia Laodokia uyu mujyi rero imiterere yawo ku isi niwo mujyi wa mbere wari ufite uruganda rw'imyenda uruganda rukora imyenda twute tumenye Laodokia uruganda rukora imyenda rwari ruri muri uyu mujyi witwa Laodokia uruganda rwiza rukora imyenda myiza ikindi kintu cyarangaga Laodokia yari ifite yari ifite uruganda rundi rwa kabiri bari ababosi cyane muri Laodokia bari ababosi nahagana muri mirongo itatu na rimwe kuzamuka muri mirongo itandatu nibwo batewe baterwa n'igishyitsi gikomeye cyane gisenya bya bikorwa remezo ariko bari bafite ibitaro bikomeye ibitaro byiza bivura amaso ibitaro byiza byabonekaga muri Laodokia ariko uyu mujyi wari warubatswe n'uwitwa Antiyokusi wa kabiri wari ufite umugore witwa Polemi ariko uyu nguyu yarubatse uyu mujyi agiye kuwubaka tubonye ko uyu mujyi wari ufite ibintu bitatu by'umwihariko icya mbere uruganda ruvura amaso niho hambere muri Laodokia nta n'ahandi hantu hazavura amaso muri Laodokia hariya muri Aziya icya kabiri ni uruganda rukora imyenda reka da aha niho hantu hambere bari bafite uruganda rukora imyenda gatatu bari bafite uruganda rwa zahabu rutunganya zahabu uri kumva abantu batara bakire ariko bahuye n'iki kibazo cy'uyu mutingito baje guhura muri mirongo itandatu ubwo ndi kuvuga nyuma ya Kristo Laodokia yaje guhura n'ikibazo kubera ko uyu Antiyokusi wubatse umujyi wa Laodokia yashyizemo umuhanda umwe yubatse ashyiraho umuhanda umwe ariko ujya gusoza winjira muri Laodokia ukijya kugeramo neza hari harimo urujijo confusion inzira ebyiri ijya gusoza inzira kugira ngo winjire muri Laodokia hari harimo inzira ebyiri izo nzira ebyiri ibyo biranditswe ngo muri iki gitabo cy'ubusobanuro bwa Daniel n'ibyahishuwe page yaho ya 30 wenda na rimwe hari nimba ntibeshye cyangwa se ya 30 na gatanu paje ya 35 wari wubatswe ku herezo rya ya nzira nyabagendwa aho yari ishamitse kabiri ni kuri iri torero ryacu rigeze ku herezo ry'uruhererekane rw'ibihe imbere yacu hari amayira abiri y'inzira nkumva rero imbere yacu hari amayira abiri y'inzira Laodokia wari umudugudu w'amajyambere menshi y'ubutunzi bwinshi haba amasoko manini za banki zikomeye zidendejwemo imari niko n'itorero rya Kristo ryo muri iki gihe rimeze insengero nziza ibitaro bikomeye amashuri atangaje abizera ni benshi koko mu bihugu byinshi itorero ry'abadivantiste ryarakungahaye uri kumva mu mihana y'i Laodokia bororaga intama zifite ubwoya bw'umukara cyane reka wenda aha ngaha tube tuhagarutse tube tuhafungiye ariko wumve muri 60
Laodokia bya bikorwa remezo yari ifite koko bara abakungu pe bara abakire muri Laodokia ariko muri 60 igishitsi cyaraje gisenya bya bindi by'amazahabu gisenya bya rwa ruganda rw'ukora imyenda gisenya gisenya bya bitaro bivura amaso Laodokia iragenda neza neza abaroma ubwo ngubwo ndikumva murahita mubyumva ibijyanye wenda nibishitsi twagiye tubivuga kenshi nibijyanye n'ababiteza ubwo kugira ngo bakenere ubufasha ku baroma abaroma niwo baje kubasapotinga babahereza bari bahari umugezi witwaga Hierpirisi uwo mugezi niwo abaroma bashyiriyemo amatiyo akajya kura amazi mu Roma anyuze muri uyu mugezi akageza amazi Laodokia ni uyu yitiyo noneho yazanaga amazi kwa yapompingaga kuyapompa akagera muri Laodokia yabaye akazu yazi yashushye ubu butumwa rero umwami Yesu yanditsemo hano akabuhishurira Yohana tugenda ubambwirire wa undi waremye muri Edeni akarema bya bindi byose inkomoko y'Imana yaremye aravuga aya magambo ati wowe Laodokia mudivantiste nzimirimo yawe yuko udakonje donc ari Laodokia hari nk'umujyi wabayeho muri Aziya ariko ikongera gukomparingwa n'abadivantiste twebwe twicaye aho kutubona kuri platform ikongera gukomparingwa natwe ikibazo n'ubundi namwe mwirata ibitaro icyakabiri mukirata imye uruganda inganda z'imyenda icyagatatu inganda z'amazahabu wabyumvise noneho akazu yazi ni amazi ya baroma babahaga akaza kagera muri Laodokia ariko baya pompinga kagira yajushye amazi yakazo yazi twebwe bayakoreshaga bari kuturutsa waba wari ubuki bwinshi yoba ubuki bwinshi waburiye wabyimvaga inda ubundi inda ikanga kubyimbuka baguha ubu baguha amazi yakazo yazi ubuki ukabugarura ku bwinshi rero umwami Yesu Imana nayo umugabo guhamya nawe munda mundi munajya kuruka yajya kuruka muzi ko abafite ikibazo abafite isesemi Imana igira isesemi ku bw'abantu isesemi ikibazo kiri kubarizwa muri Edeni nicyo kiri kubarizwa ahangaha muri Laodokia kibazo ngo mbese ibyajuye igice cya 14 umurongo wa 9 aho ntabwo wakoze kuri cya giti umuntu naramyanya nyamanswa n'igishushanyo cyayo agashyirwa ikimenyetso nuko rero umwami Yesu arangije asobanura neza iyi nama y'umugabo wo guhamya yoherereje abadivantiste reka mbabwire mw'abantu mwe iki ni inama igomba gukorera umuntu wicaye aha iki ni inama igomba gukorera umuntu twicaye aha wendana nasoze iyi nama igomba guca icyaha mu mutima w'umuntu iyi nama igomba gutuma umuntu azinuka uburyarya bwa satani biranditswe mu gitabo cy'umwiteguro w'imvura y'itumba sindi busomeyo ariko ni page ya 12 no mu gitabo cyitwa kwitegura kaga gaheruka mu byaduka byo mu minsi y'imperuka icyakoraho reka nsome ingingo ya 628 reka bariyo nsoma ndihuta Jacques nyihanganireho nk'iminota 5 nyirenzeho rwose mbabarire nanjye ntituzabura handi dukubitanira iminota nkayishyura ariko ingingo ya 628 nabajije ubusobanuro bw'ishungura nari nabonye maze nerekwa ko ryari ryatewe n'ubuhamya budakebakeba bwazanywe n'inama y'umugabo wo guhamya ukiranuka ku Banyaraodokia buzagira yabwo maherezo meza ku mutima w'ubwakiriye kandi buzamuyobora kukwerereza amategeko no kwamamaza ukuri gutunganye bamwe nibazihanganira ubwo buhamya bwo gukiranuka bazahaguruka baburwaye kandi byo nibyo bizatera ishungura mu bwoko bw'Imana twebwe rero twihagarariye nk'Abanyaraodokia ikiri gutera ishungura nta kindi aryate anywate biranditswe ngo umuti wo gusiga ku maso igisimbura rwa ruganda n'ubuhanga umva ikintu n'ubuhanga bwa mwuka wera butuma ubonera uburyarya bwa satani bukiri kure niko handizwe mwitegura imvura y'itumba imyenda yatunganijwe mu ruganda Yesu Kristo gukiranuka kwacu izahabu yatunganirijwe mu ruganda iyo myenda ni ikintu bigomba kugera mu mutima w'umuntu bikamuca icyaha mu mutima muyivuzwe byoseho inama y'umugabo wo guhamya page ya 208 umva uko ivuga kuntu inama y'umugabo wo guhamya igomba gukora undi muntu igakora undi ikarema undi muntu satana akarema undi muntu ariko inama y'umugabo wo guhamya nayo igakora undi muntu ariko ugasanga umuntu uramuguriza amafaranga kuzayagusubiza bikaba ikibazo ngo nawe ngo yatanze ubuhamya bw'inama y'umugabo wo guhamya
ugasanga umuntu mu rugwiwe ni aheruka no muri televiziyo naheruka kamo indirimbo zihimbaza imana ngo yakira inama y'umugabo wogwa ibiganiro biberiwe iyo ari kuganira n'abandi iyo ari kurya iyo ari kugenda umva iyi inama y'umugabo wo guhamya igomba gucunga ikagorora igasonzoranya ku buryo umuntu w'imana abashyitse kandi afite ibimukwiriye byose umva hano uko nari nsomye paji ya 208 nari nsomye ngo nta ucyeza abami babiri ntabwo byadushobokera gukorera imana twitanze igice ntabwo idini ya bibiliya ari imbaraga imwe ihindura iboneka mu zindi nyinshi cyane imbaraga yayo niyo igomba kuba ku isonga ikaganza kandi ikayobora izindi zose ntabwo igomba kumera nk'irangi rijojobejwe hirya no hino uruhande rw'ihema ahubwo igomba gusakara mu mibereho yose ikamera nk'aho ihema ryose ryinitswe muri rya rangi kugeza ubwo buri kadodo k'iryo hema kinama kagafata iryo rangi rishyashya ritabasha gucuyuka igitabo kitwifuzwa ibihe byose ikucyigisho kivuga ngo icyigisho cyo ku musozi n'ubundi hatanzwe inama y'umugabo wo guhamya muri Matayo igice cya gatanu hatanze ati dore ndakugira inama hahirwa abafite hahirwa abakene mu mitima yabo ariko Laodikiya uko mwabyumvise irakenye Yesu ko yahabwirije ubwo yihibereye aba bantu kubemeza ko kutwemeza ko dukenye muri kumva byoroshye ijisho ryawe nirireba neza umubiri wawe wose uba ufite umucyo ariko niriba ribi umubiri wawe wose uba ufite umwijima gutungana ndetse no gushikama ku ntego wiyemeje nibyo bisabwa kugira ngo umuntu yakire umucyo utangwa n'Imana umuntu wifuza kumenya ukuri agomba kuba afite ubushake bwo kumera bwo kwemera ibyo kumuhishurira byose ntabwo ashobora gufatanya n'ikinyoma kuba nyamugirya nino no kutitanga wese kubijyanye no kumvira ukuri ni uguhitamo umwijima w'ikinyoma ndetse n'ibishuko bya Satani ntabwo imigambi y'isi n'amahame adakebakeba yo gukiranuka bijya byivanga ngo ube wananirwa kubitandukanya nk'uko bimeze ku mabara agize umukororombya hagati y'ibyo byombi hari umurongo mugari ugaragara neza waciwe n'Imana ihoraho Imana imico isa n'iya Kristo igaragara ko ihabanye rwose n'iya Satani nk'uko amanywa n'igicuku bitandukanye abantu babaho imibereho ya Kristo niwe wonyine bafatanye umurimo nawe wabyumvise iyi mibereho abantu bitegereza muri wowe bakabona Kristo wabyumvise ubufatanyije umurimo na Kristo wo guhishurira abantu bazimiye Kristo mu kugira imico mu kugira ibiganiro mu kugira umva iyo icyaha kimwe kigundiriwe mu bugingo bw'umuntu cyangwa ingeso mbi runaka ntayicikeho aba ahumanye wese uko yakabaye uwo muntu ahinduka igikoresho cy'ibidatunganye yo umva mimi chombonera yewe mana mukiza misha mu mababa yawe ayi mana yanjye fasha nzagereyo nyebeshe umwuka wawe numa kuburira rubanda mimi chombonera yewe mana mukiza mishamu nkuko waduhaye umwuka wera kuko njyewe ubwanjye ntabwo mbasha kwikiza uyu mubiri unduhije ubore bw'imitima ni wowe ubukiza misha muri wowe mwami mwiza sinabasha gukura icyaha muri njye nyejeshe amaraso yawe miyo mico yewe mukiza mana waduhaye umwuka wera kuko njyewe ubwanjye ntabwo mbasha kwikiza uyu mubiri unduhije ubore bw'imitima ni wowe ubukiza
mishamuri wowe mwami mwiza sinasha gukuri cyamuri nge nyejesha amaraso yawe ayimana yanjye fasha nzagereyo nyebesha umwuka wawe numa kuburira rubanda ndi mu rugendo ndasiganirwa nshishikajwe no kugera mu ijuru imana yanjye niyiza nkomeza imfata ukuboko ingezi wacu ndaje yesu mukunzi naho nguhishe mwami wanjye yesu nyobora mu nzira yawe ndaje yesu mukunzi naho nguhishe mwami wanjye yesu nyobora mu nzira yawe Uwiteka atugire neza abavandimwe twebwe ubutumwa bwahawe Adamu muri Edeni nibwo butumwa bwahawe itorero ry'uyu munsi mu byashyushye cya 14 umurongo wa 9 nkuko tubibonye ariko ibyo bintu kugira ngo bishoboke ni ikintu kimwe kigomba kubidushoboza inama y'umugabo wo guhamya tubonye mu byashyushye cya 3 umurongo wa 18 iyo nama tubonye kwizagira yaro maherezo meza kubera ko iyo nama izaduhesha ubushobozi bwo kumenya ese ko umuntu ubugingo bw'umuntu buba mu maraso kandi amaraso yatavuye atabaho kubabarirwa mbese mu maraso y'umuntu hinjiramo igihumanya gute iyo nama izatwigisha ubugingo bw'umuntu buhumana ryari mu muntu hinjira mu icyaha ryari icyaha gisohoka mu muntu ryari amaraso atunganywa ryari icyo nicyo kibazo mwifurije kwibaza nanjye mpora nibaza mu izina rya Yesu Yesu nzi ko yiteguye gutanga igisubizo Uwiteka tugire neza kandi adutabare kugira ngo aduhe igisubizo kirambye binyuze muri inama y'umugabo wo guhamya kugira ngo tujye tubonera uburyarya bwa Satani w'ikiri kure tubuvumbure kandi natwe tubugendere kure nibyo nagusabira nanjye nisabira kugira ngo uwo mugisha tuwugire muri isabato mu izina rya Yesu amina reka mbasabe duce bugufi duciye bugufi aho turi dupfukamye tubashe gusenga isengesho rigufiya reka dusenge Imana urakoze data wera ntabwo umubwiriza abasha gusobanura neza nk'uko umwuka wera asobanura nta mubwiriza utsinda imitima ubaho ahubwo umubwiriza afatanya nawe mu kugaragaza uko ijambo ryawe rivuga ubundi umwuka wera nawe akaza agakora umurimo wo gutsinda umutima aho rero abumvise nanjye wavuze turakunyize kugira ngo uduhane umugisha iyi sabato wongere tuvugurure wongere utureme bundi bushya urifuza kuduhagarika ku rugamba rukomeye nyamara iyo urebye uko twifashe wagira ngo icyo gihe ntabwo ari twe kireba turagusabye rero kugira ngo amahame y'ubugingo n'amahame yo gukiranuka utuvugure kugira ngo yongere akorere mu mibereho yacu mu izina rya Yesu amen